ufite ndi gupakaza mike fataninga gari zo zirenda kunsaza target yanje ni ngodo mu bakorera mavodo vuga nya tutanga wizimo bakundi menya tumba fite nyota monzara ngabime na misigara nkuru ubucuruzi maze nkagenerwa sigara chapati ni igishyimbo abari cyo gipolisi cyobara kuba mutabizi papa wanje ari mu bantu ba brandinze igihugu papa wanje bamwita Temarigwe. Cyane iyo umeze neza tuba tumeze neza tukugeza amakuru y'imyidagaduro amakuru y'ibyamamare abagezweho mu Rwanda ndetse no ku isi hose yarwo ari cyane bimeze bite ni fresh bro umeze neza nari bikabise wese bimeze bite nange na mahoro nta kibazo kabisa umunsi wagenze neza umunsi wagenze neza ndabona ibintu byose byifashe neza cyane cyane kabisa aho ngawe bari fresh ebana uyu munsi rero None se Stone G meze bitu muhanda bumeze gute amakuru ufite ku muhanda na yaho uyu munsi Amakuru ku muhanda rero hari amakuru ni menshi amakuru abavugwa ni menshi ariko nyine harayo ndashaka ngubite nka update kinkuru iri gutrending uyu munsi muri iri gutrending kuri uyu muhanda uyu munsi Umunyarwanda kazumaze kuba icyamamare mu myidagaduro nyarwanda uwo bita Munezero Rosine uzwi nka Dabijou amaze iminsi avugwa mu nkuru z'urukundo na Harmonize yavuze ko atari byo reka yabihakanye kabisa yabihakanye abo babivuze se bari bafite ze pro yabihakanye amezi yaragiye kuba hafi abiri abakurikiranira hafi by'inkuru z'imyidagaduro batangiye kumva inkuru zivuga ku rukundo rwa Harmonize n'umunyarwanda kazi Dabijou nyuma yo gutandukana n'uwo bita Frida Kajala uyu mukobwa rero w'umunyarwanda kazi uyu munsi muri iyi minsi niyo muntu warumaze iminsi ari kuvugwa yuko akundana n'uyu muhanzi w'icyaba muri Tanzania iyi nkuru rero yakiranywe yombi ndetse inakwira hose ni nyuma yuko aba bombi bagaragaye bari kumwe ku mazi mu gihugu cya Tanzania icyo gihe bari kumwe mu gihugu cya Tanzania niho yari yamusanze tizi kabisa niho abantu batangiye bavuga nyine yuko uyu mukobwa ari mu rukundo n'uyu muhanzi wo mu gihugu cya Tanzania ndetse birandikwa mu myidagaduro hano mu Rwanda biravugwa cyane ibintu byakomeje kugenda bifata intera binarushaho gutuma Dabijou arushaho kwiharira urupapuro rw'imbere n'inkuru nyamukuru mu myidagaduro gusa mu masaha make ashize yabihakanye yabihakanye yavuze yuko yigeze akundana n'uyu muhanzi asanga yari agiye kwirira umufuru aravuga ati mu bantu ntekereza no gukundana nabo uyu musore wo mu gihugu cya Tanzania nta urimo umufungo kabisa ibi bikaba bibaye nyuma yuko uyu mukobwa aheruka guhabwa indabo nyinshi bagakeka ko ari Harmonize wazimuhaye indabo uyu mukobwa none ndumbi yerekana indabo yahawe ku rubuga rwe rwa Instagram abantu baravuga ati ubu ni Harmonize wazimuhaye ubwo yari ari i Kigali umusaza yari yazanye ifungo rya dande wasanga umwana yari ari kumufasha kuyarya abantu bagatangira gutekereza oya ntabwo ari ibyo umukobwa arimo arabihaka rero mu minsi yashize kandi nabwo abantu bari batangiye gusa n'ababishidikanya urukundo rwabo rwa Harmonize yazaga mu Rwanda agatata abonanye n'uyu mukobwa ahubwo yumvikana Harmonize yumvikanye arimo ashashyagiza cyangwa se ataka umukobwa bita Yoro de Queen aha ahubwo ibyo nibyo nanjye nagiye kuvuga kubera ko hari n'amafoto yagaragaye Harmonize ari kumwe na Yoro ubwo aheruka inanda cyeka bari nimba ari muri stu na hantu bari bari ndetse Harmonize yanashyize n'ifoto ya mama wa Yoro kuri Instagram ngaho nyumvira rwose uvuga ati mabukwe rwose mumumbwirire ibintu ngewe rwose tubishyire ku rundi rwego Yoro ari mu kazi ahubwo uwo mu baby ntago urumva nawe yari yaje kwifashishwa mu kurya amafaranga ntago rero ari kujya yari ngo yemere nuko uyu nguyu Dabijou yagaragaye ari kumwe na Harmonize mu gihugu cya Tanzania bagiye ahantu ku mazi si umufungo se si ukurya amafaranga niho rero abantu bahereye bavuga yuko bashobora kuba bakundana ariko nyine twaje kumenya yuko atari ibyo yabihakanye
nyirubwite we yabyihakana aravuga tebana amaze nago nubwo twahuye tugahurira ku mazi muri Tanzania ariko ntago twigeze dukundana bari bari guciringanye ntago twigeze tujya mu rukundo iyo nimwe rero mu nkuru iri kuvugwa hano kuri iyi mihanda nimwe mu nkuru iri gutrendinga cyane nimwe mu nkuru yavuzwe cyane mu bitangazamakuru bitandukanye hano mu Rwanda by'umwihariko mu bikora imyidagaduro ariko nyine uyu mukobwa urumva yuko yabihakanye abari imyidagaduro Nagari ibyo ibyo biru nagari ibyo ubivuga ababyanditse ababyanditse bose baba paparazzi bagenzi bawe ubwo babataye huza nagari ibyo amakuru mwatanze nagari yo mwabagabo amakuru abantu bose bavuze bavuga kuri uyu mukobwa na habwo yakanye ariko ikiza nuko yagiye akabanyomoza ikiza nuko yashyizeho umucyo aravuga ati ibyo bintu rwose mwavuze ibyo bintu mwanditse ahubwo abapaparazzi bari tayari nibakurikirana ibya yoro tumenye se ibiri muri muvu cyangwa nawe yifashishwaga kurya amafaranga uyu dabijoro none kindi twamukubwiraho nuko ari umwe mu bakobwa bagaragara mu ndirimbo y'umusore cyangwa se umunyamakuru bita yago ndirimbo yashyize hanze muri yashize hanze ejo bundi nejo hashize ako yago ni ndirimbo ya gatatu kuri album ya yise suwejo iyo ndirimbo ya yise ngo si swing yago afite ibibazo byinshi cyane ku rwa YouTube urumva rero dabijou agaragara muri iyo ndirimbo niba rero utamuzi niba utaramubonye yanyarukira ureba ku karirimbo ka yago wajya kuri YouTube urahita ubona umubona mu ndirimbo ya yago arimo aragaragaramo cyane kuko niwe mukobwa bakoreshejemo nka main character ugaragaramo cyane yes ni imyidagaduro rero na makuru yarari ku mihanda y'inaha ukuntu babyiriye byifashe arije yeah twihuse cyane tuvuye ku makuru ari kuvuga kuri iyi mihanda uyu munsi ufite iki uyu munsi ngufite imana icyushye urabona ko imihanda turimo iri fresh and clean n'umusa ni wanjye ari fresh and clean ahantu hose kabisa ndabizi ntago wamfunyikira nizere yuko ari umuntu ahubwo tudatinze reka muhamagara aze mu byicaro byacu ubundi tubanze banza gushyushya ubanze wumve kuri za vibe ngaho mutwakire umuhanda w'uyu munsi wani cyo nzi kiraza kugukura kuri za vibe mwakire ubundi tumubaze ibibazo bigiye bitandukanye ubundi ikiganiro cyacu dukomeze tubatwike kinakomereze muyi yeah man bro you are welcome bro mwakire Green Home Studio zati. Salam sal. Ndashimiye bite. Ndashimiye Imana. Umeze neza? Narebi kabisa ndashimiye Imana. Iyo gihumeka na kindi kintu kiba cyaruta ibyo ngibyo abari gushimiye Imana. Kabisa nakubona ku cyango ni iki ni cyano hose wabatwite. Ya wageze street watch hano ni mu biryogo ibintu by'icyango cyo ntago uje uvuga. Kabisa mu biryogo bana kudesha po. Ni ibintu byacu hano byose biba bihari. Byose ukeneye byose turabiguha kabisa amazina yawe bakwitande amazina yanjye banyita T-Magnet I'm a rapper hano mu Rwanda kabisa bivuge nk'umuhanzi bishyire muri freestyle twumwe Tengo na bonye super rirasa street ndi gupakaza mic fatani ngagari zo zirenda kunsaza target yanje ni ngodo mu bakorera mavodo vuga inyato tanga wizimo bakundi menya tumba fite inyota mu nzara ngabime na misigara mu rubucuruzi maze nkagenerwa sigara chapati ni igishyimbo abari cyo gipolis na teri fege ni mi hata pika binyikirizo ni kenshi cyane za suse hirya hino kakutse ni kenshi za tushuri yero jya gucika nambutse Ji. Umuhanda urumva gushyushye. T-Magnet. Dumva vibe ari neza kabisa. Ya. Vibe turaziona. Aho ngaho ndumva ari fresh. Aha ni mu kiryogo. Iwacu kabisa ibintu byose. Iyo ndirimbo bayita? Bayita tanu. Tanu ni tari nyota. Tanu ni tari nyota. Yego. Kubera iki wayise tanu? Ah, nayise tanu kubera ko ibintu birimo byose mbavuga abantu batari nyota. Nimba nayitangiye ukabyumva, mba ni kuvuga abantu batari nyota. Ndumvise uri kuvugamo n'udushyimbo. Chapati n'igishyimbo bari cyo giporezo. Urabizi hano mu biryogo. Abari ni indyo yacu chapati n'igishyimbo. Ariko bazanye n'amarangi asigaye aki? Ameze neza kabisa. None ibyo nari nibyo ngibyo navugaga chapati n'igishyimbo.
ibishyimbo niho byibera mu marange ariko se nta bindi biryo bihari bitari capati n'udushyimbo birahari pilaho igikoma bita chakatrani mane ibintu byinshi bikawati ngo kitwa chakakarani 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 aramoka tatatu y'ibikoma ico ngico nico nafashemo nico gikubiye cyari wowe cyukunda gufata niki nico ngico nakubwiye nazagita chakarani chakakarani ni igikoma cy'abahinde bazanye kiba kirimo ibintu byose ni ako se ni cy'abahinde byanyabyo cyangwa n'ukubyitirira yego ni cy'abahinde nibo bakizanye ariko nyine abantu ba confuse bose barakize bahita bagitanga kuko abantu benshi bazaga ari cyo bashaka nyine abantu bose biga kugikora ubu nicyo gisigaye kinywebwa cyane eba ni kiryogo kirakubiye uzwa ari abantu baviremera bakava za kicukiro za kibirongo baje kurya chapati n'ibishyimbo n'ibishyimbo bari cyo gipore ariko se chapati ubu bigeze kuranga amashyimbo yiribwa aracyabane apa amashyimbo yiribwa ntaga kiboneka ni atatu chapati nayo ni atatu icyayi ni bucyabaye sensa ibyo byose byaruri ugomba kuzanga ni gutegura gake ugomba kuba ufite agake n'amafaranga yabaye menshi ubundi ukacapati guri ijana ibishyimbo by'ijana ubibona kubera ko bagiye batwubakira umuhanda ariko nanone ubyibuke wa mugani imihanda yari itarakorwa yego yari itarakorwa niyo mpamvu nabo bagiye bazamura ibiciro nange bari batarayubaka batarayongereye agaciro yego bana tuve aho ngaho reka wende tukubaze kubijyanye n'umuziki wawe watangiye umuziki ryari ya natangiye umuziki 2012 it's been a while yes icyo gihe kugezana n'ubu ngo nigaga za mutara kubera ko ngiye nigaga nakundaga kwigana umuntu bita Jay Polly kubera ko ndamukunda bya atari n'abantu benshi nyine bajya bavuga ngo ndirimba nkawe indirimbo zanjye nyine nyinshi bumva bajya bati ariko se kuririmba nka Jay Polly ariko ngiye nyine na DJ naramukundaga nza muri ritme ye niyo nawe wanyesipiriye kabisa maze gushyira hanze indirimbo zingahe ubu ngubu mfite indirimbo eshatu za video ariko ubu ngubu mfite indirimbo 17 harimo n'ama audio video n'eshatu wari walonshinga album ya album ntabwo ndayilonshinga ariko biri mu nzira numva ufite track nyinshi se uzalonshinga ryari bro biri mu nzira kubera ko album ndi kuyitegura kubera ko ari boro nyinshi ndi gukorana n'umusore bita Slim Drip nawe no hano mu Biryogo umuvandimwe ya ari boro tutari twarangiza ngire ngo turangize imiti nshyira album hanze ya iyo utaba umuhanzi wumva wari gukora iki iyo nabo umuhanzi ngiye nabo umuhanzi nari guteka kubera ko nibyo nigiye nzi guteka buriya uzi guteka ya indyo nyinshi muri hoteli kuko nakoze karisimbi ari mu Kiyovu nari umutetsi kera kuko nize ku kigo giteka amezi atandatu n'umwaka ku kigo bita Kigali Leading imba mu kizi sinzi mu byo guteka ikintu uzi guteka wumva uzi guteka cyane kabisa ku buryo ushobora kwemezaho abantu ni nk'igiki icyo nzi guteka cyane ni cyo bita spaghetti bolognese bayikora gute ku mwumuntu spaghetti bolognese ukuntu bayikora ufata inuza nyene spaghetti ukaziteka ku ruhande zamara gushya ugahita ushaka ipanu none ipanu ugakaranga za spaghetti bolognese za spaghetti nyene none ukaza gufata inyama ziseye arizo bolognese urazi nyine uraziteka zigashya fresh ukazikorera isupu wamara kuzikorera isupu ukaza gufata ya makaroni ko uba wayakaranze washyizemo ibitunguru n'inyanya ukaza kubishyira mu sahani yawe nziza ukaza gufata za bolognese za nyama kuko ni utunyama duto duto dukase duto duto uratuzi ukadushyira hejuru ya ya makaroni noneho ya makaroni ukaza gushaka cheese iyo bita cheese ukaza nayo kuza kuyiyengesha ukayishyira hejuru yaza bya bindi byose wakoze ikahita iba spaghetti bolognese umusaza numva ari umutetsi ahubwo uzamutumire atari umuhanzi tugomba gushaka igikoni tugashaka ibintu nk'umutetsi umugore wawe bana umugore wawe afite amahirwe umugore wanjye ntabwo azateka nzajyamo pigira niza mbona time nzajyamo siyumva se ahubwo uvuze kuri iyo nyuze banza dukubita kandi ga freestyle dukubita indi freestyle kurukundo ariko taka bebi yokisi wawe ndazifite jya mfungurira
nyugururira ni kimwe rukumbi waguhoza marira natangiye urugendo gusa na musozo amaranga mutima yanjye byaye inganzo nimbo musare utwaye ubwato bwawe nzaguhica utamenye zimpahanzi hakato ngizimpahanzi hakato ifigira ubuzima hiyiriri mu mazi ni wowe wenyine wambera umutabazi uko iminsi igenda ndigushira numva ndasaba ko wamfungurira nkabona gutuza ndigutakamba sindi guhimba harabura gato ukabona ndi gusampa umutima uri gucumba umutima uri gucumba iyo ndirimbo yo bayita ngo iki bayita mfungurira mfundurira yego kubera icyo wahise gutyo nahise mfungura kubera ko mba ndi kubwira umubeba mfungurira imiryango y'urukundo kugira ngo ninjiremo kimwe mu byuma yego byaje kurangira gufunguriye byarangiye mfunguriye po ubu ngubu turimo neza uricarura tu yego ubu ngubu naratuje uburati mbaje cyane nani wakubwira ngo uveyo ubyeme ubu si waguhanganga kiriya kibebe twavugaga kiriya kibebe kirakubiye ariko kibebe gifite ukuntu kimeze neza kabisa kibebe ni neza ntacyo bakimaye ntabwo nacyanga urumva ko abahanzi babeshya abahanzi murabeshya ukajya ukabeshya umwana w'abandi mama mvuze ngo ntabwo nacyanga ntabwo nyine kucyanga mvuze ntabwo nagiye umutima wanjye kubera ko mfiteho nawuhaye nyine nagifata kubera ko nyine ukira kibebe imana kugendana nacyo bariraha kubera ko kimeze neza zani iyo nyamanshuro neho mu muziki wawe ufite izihe ntego wifuza kugera ku ruhe rwego ya intego mfite mu muziki wanjye mfite intego yo kugira ngo branding igihugu cyanjye kwa ko wenda mushobora kuba mutabizi papa wanjye ari mu bantu ba branding igihugu papa wanjye bamwita Temarigwe wenda ubu twahuye n'umusore wa Temarigwe Janyabye semane cyangwa ni ya yego man uko hari ikimana ni family ikiganiro nakoreye kwa yago ari kumbaza kuri vie wenda kiriho bazakibona abenshi barakibonye papa wanjye ni Temarigwe ntabwo ari ukubeshya bro abantu ku bantu batazi Temarigwe rero ni wa musaza umwe watsinze amarushanwa y'isi yose baramuzi baramuzi umuntu utazi Temarigwe ntabwo azi mu biryogo umusore we rero tumugwe none se ubu nawe urya nkawe wapi byarananiye naganye mu muziki byarananiye bro ariko se man ngenge nibaza biriya bintu ni ibyanyabyo cyangwa hari ukundi kuntu adufera biriya bintu se biriya bintu buriya nyine mbishe ngo yariye ngo amagi ngo 30 ngo arya ngo umuceri ngo ibirongo 25 nge nkumva ni ibintu by'ibikabyo nkumva ni ibintu bitabaho wenda nkuko nabikubwira nkuko byumva niko nanjye mbyumva ariko Nasi nago murasangira no kumeza urabizi wenda nago akantu kamwe kugira ngo wenda kinyura bwenge kugira ngo byumve uyu mukinnyi w'umupira iyo ari mu rugo iwe nagakina nkuko akina hehe birumvika rero vie nago yarya ngo aba ari vie nyine rero vie yaje mu marushanwa najyaga ngira wenda ngo Temarigwe niba ajya mu marushanwa akarya ibiro 10 wenda by'umuceri ni urugero no mu rugo bateka wenda nk'ibiro 25 wapi mu rugo arya nk'ibisanzwe ni umusaza arya nk'ibisanzwe yageze mu kazi nyine aba ari akazi ariko ubu ngubu amaze gusaza ntabwo akitabira amarushanwa ubu ngubu ari gutoza ubu ngubu afite abantu ari gutoza afite abantu ari gutoza yego zamusanze nanjye yashatse nyine njye yari ari kubinshiramo biranga ntabwo njyewe igifu cyanjye none se ubu ntabwo ariwe waguha inspiration yo kugira ngo winjire mu by'ubutetsi oya ntabwo ariwe wampaye inspiration kubera ko njyewe narabikundaga nakundaga nyine ibintu byo guteka kuko najyaga kuri YouTube nkabona ibintu nyine abazungu bateka nkumva ndabikunze ngira igitekerezo cyo kuzabyiga ntabwo ariwe wampaye inspiration yo guteka nabyigiye kuri YouTube ndavuga reka njye kwiga uwo mwuga kuko nawe muri iyi miziki nkora uko nawe uramfasha uko njya gukora yanjya gukora ibiraka mu bazungu bakankubita ingodo nkajya muri situ nkanishyura nkakora videwo urumva ko